Watermelon ni zimwe mu mbuto zitangaje kandi zifitiye akamaro gatandukanye umubiri wacu. Watermelon ku kigero kinini igizwe na 92% by'amazi. Ibyo bituma rero igira ubushobozi buhambaye mu kuturinda umwuma, mu gutuma uturemangingo tw'umubiri tubona amazi ahagije, ndetse no mu gutuma umubiri wacu ubasha kugenzura no gushyira ku murongo ikigero cy'ubushyuhe bwawo. Ndetse ibyo bituma nanone watermelon igira uruhare runini mu igogora ry'ibyo twariye. Usangamo intungamubiri zitandukanye zirimo amavitamine atandukanye ndetse n'imyunyungugu. Aha twavuga nka magnesium, potassium ndetse n'imyunyungugu nka manganese ituma tubasha kugira ubuzima bwiza kandi ikenerwa muri metabolisme y'umubiri. Watermelon kandi burya tuyisangamo karori nkeya, ibyo bigatuma iba imbuto nziza ku bantu bifuza kugabanya ibiro by'umurengera. Nk'ubu muri garama 100 za watermelon dusangamo karori 30 gusa. Watermelon nanone tuyisangamo amavitamine atandukanye arimo nka vitamine A, vitamine C, kandi murabizi ko vitamine A ari ingenzi cyane mu gutuma tubona neza, mu gutuma amaso yacu abona neza, ndetse no mu gutuma tugira uruhu rwiza, ndetse ikanafasha mu bijyanye no kongera abasirikare b'umubiri. Watermelon usangamo na vitamine C, nayo ikaba ari ingenzi cyane mu kongera abasirikare b'umubiri ndetse no gutuma tugira uruhu rwiza no mu ikorwa rya collagen. Watermelon dusangamo ibindi binyabutabire by'ingenzi birimo nka lycopene. Lycopene ni nziza cyane kubera ko ibasha gutuma tugira uruhu rwiza kandi ikabasha kugabanya ibyago byo kurwara kanseri zitandukanye, harimo nka kanseri ya prostate ndetse na kanseri y'amabere. Muri watermelon nanone dusangamo ikindi kinyabutabire cyitwa beta carotene, ari nacyo burya kibasha kubyara vitamine A, nacyo kikaba ari ingenzi cyane mu gutuma tugira uruhu rwiza ndetse no kugabanya ibyago byo kwibasirwa n'indwara zifata amaso, cyane cyane indwara zitewe n'ubusaza. Watermelon burya inatuma nanone umutima wacu ukora neza. Ibyo bigaterwa na amino acid yitwa citrulline dusanga muri watermelon. Iyi ituma imitsi yaguka, ndavuga imitsi itwara amaraso, ndetse ikabasha no kugabanya umuvuduko w'amaraso ukabije. Ibyo bikaba ari byiza cyane kubera ko bigira ingaruka nziza ku mikorere y'umutima ndetse no mu kugabanya umuvuduko w'amaraso ukabije. Nk'uko twabivuze, watermelon inatuma igogora ry'ibyo twariye rigenda neza, ibyo bigaterwa na fibre ndetse n'amazi menshi dusanga muri watermelon. Watermelon nanone twavuze ko ituma tugira uruhu rwiza, aho iruha amazi ahagije, bikaturinda iminkanyari ndetse bigatuma uruhu rwacu rutumagara, bigatuma tugira uruhu rwiza muri rusange. Uwavuga akamaro ka watermelon yakwiriza umunsi. Izamura ubudahangarwa bw'umubiri, igatuma.